Ngira ngo ni inshingano ziba zikomeye, ariko zifashwamo n'abantu benshi muba muri kumwe mu kazi. Navuga abayobozi, navuga abatoza, navuga abakinnyi, ndetse nkaza no kugaruka ku kintu cy'abafana, kuko biba bisaba icyizere kigendanye nabo, ariko ntabwo ari ibintu navuga ko biba byoroshye gusa, byoroshywa n'abo ukorana nabo. Icyo navuga ni uko abayobozi baba bakwizeye, bakagushyira muri condition nziza zo kuba wayobora ekipe, ku buryo utajya mu bintu byinshi byo kubaza. Ngira ngo rero icyo navuga, kuba kapiteni wa APR ni ibintu byiza cyane buri muntu wese yakwifuza, kuko ngira ngo ahandi henshi ubazwa ibyinshi bitandukanye, ariko ngira ngo kuba kapiteni wa APR ubazwa résultat, ubazwa umwuka mwiza uri muri ekipe. Nta kindi kirenze icyo ngicyo kuba kapiteni wa APR. Ngira ngo koko mu kibuga hagati, uko nabivuga, tuba turi abakinnyi benshi, ariko ntabwo ari ukuvuga ko ari kapiteni ubashyira mu nshingano. No inshingano bazishyirwamo n'ubuyobozi, bakazishyirwamo n'abatoza, ndetse bakabishyirwamo nk'abakinnyi bo ubwabo. Abakinnyi bagenda bagerageza gukora cyane bidatewe n'uko kapiteni ari kubashyiraho pressure, ahubwo ari uko bafite iyo envie yo kugira ngo ekipe ikore neza cyangwa igere ku rwego rwo hejuru. Abakinnyi bo mu kibuga duhuriramo akenshi ni abakinnyi tuba tumenyeranye, ni abakinnyi tuba twarakoranye imyitozo, ndetse n'abakinnyi tuba turi inshuti. So ntabwo bigoranye cyane kuba wayobora abakinnyi nk'abo ngabo muba musanzwe muhurira ahantu hatandukanye. Ngira ngo mbere y'uko unabayobora, bo ubwabo baba biyoboye, kuko baba bumva icyo mukeneye. Icya mbere ni uko mubanza mukumvikana icyo mukeneye, hanyuma mukagerageza kugishakisha kugira ngo munakigereho. Ni ekipe itagendera ku bantu bonyine bayirindira izamu, ahubwo ni ekipe igendera muri rusange, igendera mu bakinnyi bose bari mu kibuga ndetse n'abakinnyi bari hanze y'ikibuga. Ntabwo bavuga ngo abakina muri defense, abe Ombolenga, abe Emmanuel, abe Omar udukinira mu izamu cyangwa Ange, ntabwo bivuze ko ari bo baba bakoze akazi. Ahubwo icyabayeho ni uko umutoza yagerageje kubaka ekipe, defense yayo igatangirira muri attaque, ikarangirira hari inyuma kwa Omar, ndetse na attaque yayo igatangirira kwa Omar, ikarangirira hari imbere kwa Dani. So icyo navuga ni uko ntabwo navuga ko defense ya APR ariyo defense iri ku rwego rwo hejuru, ahubwo ekipe ya APR ni iri ku rwego rwo hejuru ishobora kwapurika neza ibyo umutoza ayisaba, kugira ngo iyo defense igaragare ko yatsinzwe ibitego byinshi, kandi n'iyo attaque igaragare ko yatsinze ibitego byinshi. So ni ubufatanye buri hagati yacu, utavuga ngo ni hagati yanjye na Placide, cyangwa njye na Ange, cyangwa Prince na Ange. No, ahubwo ni ubufatanye buri hagati ya ekipe yose bushobora kwerekana ese ekipe ikora ite mu gihe iri kudefanda, ndetse ikora ite mu gihe iri kwataka. So navuga ko rero byabaye ibintu byiza tugahuriza hamwe umukino wacu, Dani akadefanda amfasha, nanjye nkataka amufasha. Nicyo nabivugaho.